hanyuma se ejo mwabonye abagabo n'umugore rib yerekanye bariya bintuze ba king bariya ni baba twiciye abantu bariya bajeni bari coordinated bien umwati wowe uravanga vanga shimi zawe ukoremo kinywaji ondaje kuri Rwanda Revenue kudeklara imisoro bigaragare ko imisoro twayishye neza ondaje kuri RSB bamukubita iby'ubuziranenge azabitugurishe habitugabagabanye mutwara sibona mudugudu nawe bakubita inzu bamukubita urufito ruhagije bayigire urwengero cyakora mureke mbabwire iki gihugu kibera mu byinshi harimo abantu bafite ubwenge buretse gato bafite ubwenge bwinshi cyane nicaye ndareba ndavuga ye ibi ngibi abantu bakicara bakabigotomera niyo mpamvu tubona abantu ubwenge bwagiye urumva ikintu bari abantu bakoze inzoga zisa nk'amazi cyane buryo umuntu wese atari buze kumenya ngo iyi siyo bakiba brand y'abandi bagashyiraho cyane ziriya nzoga sintekereza ko umuntu uzinywa ukuntu zibagira ashobora kuba afite ubwenge bwo kuvuga ngo ino nzoga nkweye siyo ahubwo sinzi n'ukuntu ribi biba yarabafashe banze urebe ibintu bakoresha nibyo bwabyo ngo bashyiragamo na tineri reba nyine reba niyo mpamvu reba zunkweye tineri ureba mureke mbabwire hari abantu benshi bafunze kubera ibyaha kubera bakoze ibyaha bituruka ku kunywa izi nzoga ndakubwiza ukuri nta kuntu wanywa ibi bintu ngo ubwonko ntibucurame buriya n'abantu babinywaga yarabinywaga agira ngo ari kunywa ibintu bizima ariko akumva noneho furi arimo aragira ntago ari izata niyo mpamvu ugivuga uti hari umuntu hari ukuntu nyama ntashye nkabona umuntu afite icyuma aricyo kikinyine umufuka akabona rego yagize atya uriya ngo abarimo arifu bikaba ari kunywa ikoti eriya ni kote ndababwiza ukuri inzego z'ubugenzacyaha ni munaperereza banyweye ibi bintu benze muraza gusanga imibare imwe n'imwe yarabaciye imbere mwarayifunze kubera ibyaha bakoze biturutse kuri izi nzoga bahubwo ikintu nibaza ntabonye neza niba muri mwe hari wacyumvise amfashe aba bantu bari bamaze imyaka igihe kingana gute ibi bintu barimo barabikora ni kinini kinini nk'imyaka ingahe kukurebye n'imisoro babashinjwa batatanze imisoro byonyine kunyereza imisoro ni menshi none ibyo bafashe agaciro kabyo gafite ibyo bafatira ibyo babonye ako kanya ubwo ni stock bari bafite ifite agaciro ka miliyoni 331,435 n'amafaranga 770 miliyoni 331 zivuye mu byuma ibyo byuma bari byinshi iyo stock nyine bari bafite kandi hari stock bari bafite udashyizemo ibyo bagurisha bagerageje guha umugenza cyaha amafaranga angana na miliyoni 4,800,000 barayamuhaye ahubwo uri kumva umugenza cyaha mu byo yakurikiranywe harimo no guha ruswa umugenza cyaha miliyoni enye babafatanye stock ya miliyoni 331 udashyizemo izo bagurishije abantu banyoye ukabona abantu barakize muri iyi migi njyewe nirirwa nibwerabwerera muri iyi mihanda mvuga inkuru mvuga iki jabarage imitsi y'umutwe igiye kuzanurikana kubera ibibazo byo muri iyi mihanda no kubivugaho ugasanga uri kugira inama umugabo wataye urugo uyu nguyu yicaye ku rwengero shahu hari abantu ureba wabona ukuntu basinze ukavuga ati uyu muntu ibintu yasinze byanga bikunda umenya ari wa wundi wari urimo aranywa jike maze kubona amafaranga yanjye muyakura ubu ngubu baramutse banakubwiye ahubwo uburyo babonaga tuno dupapuro bomeka kuri izi nzoga sibyo bakomekaho imifuniko bikaza ari bishyashya biri cyane mutupi reba ijerekani ya tineri baba barabipanze ariko cyo kora mureke mbabwire ribu narababwiye ni mufite akazi kenshi dore rero ibibazo biri mu baturage ngibi ni byinshi ubu hari ejo tuzabona n'abandi ejo twabazaga meya bamwe b'imusanze babandi neza bakora za magwingi na za ruyaza urumva zimwe ngo zituma ariko hari ukuntu wakimubajije ngo hari inzoga ho uranumvaga naseka ndifata ngo abantu ngo abaturage banywa bugacya bava imyuna mwaba mumeze ayo makuru
Eraye ngerwa nyinshi. Harya bago bazengeraga cyo? Eh, imibono abantu bakoreraga. Ngaho ndebera bakoraga bagashyiraho brand zisanzwe z'ibindi binyobwa. Ariko bana. Yeah. Aha, reba brand. No kuvuga ngo bamaraga gukora bamaze gushyiramo tineri n'amazi bagahita bomekaho brand bagata none uburyo babonaga amacupa bayarangura barayafataga bakayoza ariko sare kababwiza ukuri Esmark buriya wasanga hari nk'ikinyobwa kimwe bari bafite cyujuje ubuziranenge bagakopi bakabaha Esmark bagakora kopi ku macupa yose bo bashaka guproducinga bakahita bakubita kuri ariya yandi yose ariko nabo barashora utagira ngo kugira ngo ubone ibi bintu barashora izo ni za konyagi ziraho hasi za konyagi za nguvu amahe nka dada zara kid ahubwo ese wakunga kutashoye leta nidufashe begere nabaranguriye abantu ibintu babisohore babimene shaka bisa ako siko biganagara ya macupa ya niri n'inyange na niri Ya hari ana yo wasanga ramazi yo mugishanga baba barashyize. Sha, mureke babwire. Ariko haraja gasa. Abajene bariyemeje. Ikigaye aravuga. President uje tugira ati bwiragira ibirimo. Abajene barayihanze pe. Ariko urwego abantu bakora ibyaha basigaye babikodinatingaho rutari ariko jewe reka kuvuga abantu bose banyweye kuri bino binyobwa oya barahari se barahari none bimeze ko icyari kinyobwa nibe na bya by'umusanze bifite izina bimeze ko ari binyobwa bidafite izina nayo ariko ni binyobwa ubona bifite amazina bifite nayo bibye gusa nayo abandi bibye ariko kandi atari uwanyweye kuri ya tineri uwe ntago amyamenye oya wivuga tineri mureke babwire nani hari ngo kwanga Arimuka mwati none abanyarwanda twararutse byadarapfuye akavuga ati none bahinduye urugwengo pe arukuravuga tureka kugira ati zizoga igezwe batumwumve ati jana free agukogisha rega harije nge harije nigeze arije nigeze kugicucu jamura n'umuntu akabwira ngo wangura icyuma ngo kige cyonyine ati kiraba gihagije Jari jeni jeze kujijichumbi, hari mvura ya hatari. Chopa mvura ya hili. Rumba, hari mvura ya hatari. Nuga mahano. Masangu muvie ajeze kucyuma cya gatatu ari maravuga tubunda tahangwirirana madamu nambaza mfite ikindi kimwe cyatekawe ntahanye nagira ibintu ambaza ndahita niryamira nsinzira ati nubwo imvura iri kugwa ati ubu sinakinjira no mu isoko ngo ngure magakoti kuko ubu ngo bikoti ndimo ndarinywa ariko bana yaje ureka babwiza uko ibaza ibintu umuntu anwa kumva yambaye ikoti akabeho ntigakoreho oya ntabwo uguca ahantu nyamara aba bantu nanone bazi abantu bagranguriraga tusaba urwego rw'ubugenza cyaharibo aba bantu bababwire n'abantu bahaga ibi bicuruzwa byabo ibyo bagira amahirwe bagasanga bikiri ku isoko biri muri stock nibasanga bikiri ku isoko babimene hanyuma rero nanone barebe abakiriya bahanyweraga barebe ko harabo bagihari kuko umuntu umwe ibi bintu iyo bamufunze murabimenya hari abantu bakoze ibyaha biturutse kuri ibi biyobyabwenge kandi binono ibi ngibi ni biyobyabwenge bya danja ni ibintu buriya ntibabazi na volute bifite rwose nimba bashaka ko ibintu biri buze kuza gucika mu batoraje ikindi haraza kuza gukorwa iki kugira ngo izi nganda biganye zirenganurwe yego kugira ngo uko buri bazicize icyo kimwe ariko banazibiye isokorega ya dore chopa zigusubirijeho izi nzoga rero dushimira urwego rw'ubugenza cyaha rwabashije nibura no gutahura no mayeri nukuri bimwe mu byaha biri muri kino gihugu ibi ngibi nk'iki ngiki cyakurura abantu gukora ibyaha byinshi cyane hari abantu bazi yuko ibyaha ari abantu baba muri social media bavuga ni ukuri kw'Imana hari abantu bazi yuko ibyaha bikorwa hari abirirwa bavuga cyangwa hari abantu bakoresha social media rege n'ibi ngibi nabyo bishobora ndemera ko nabo babamo n'ubundi babo ibyo nabyo bishobora guterwa n'ibi ngibi ibi n'ibi bintu
nibi byaha biri muri social media mushobora gusanga biterwa nibi bintu biba byanyowe biterwa nibi ngi kacururere ri inzoka mudufashe mutubwire nyuma yo kubafata harakurikiraho iki hari abacuruzi baranguye hano hari abanyweye bino bintu abamwe na bamwe bashobora kuba barabageze imbere bitewe n'ibyaha bakora bikomotse kukunywa ibi bintu oya kuba icyaha wakoze wasinze nyine uba wagikoze ntabwo ubusinze ari excuse niyo ariko nanone zavuye kuri ibi binyobwa kandi ibindi tuzi ko byujuje ubuziranenge ibi bikaba ntabwo oya buri iyo bigeze kugusinda ubuziranenge nibukonta cyane upfa kuba warengeje igipimo nyine kimwe baguhuhishamo bakabona oya ubibaza yuko umuntu uguri inzoga atwara oya nari ngwaye urugero upfa kuba warengeje igipimo gusa nari mvuze guhuhamo kuko hari igipimo cy'alcohol nyine mu mategeko bareberaho bakavuga ngo uyu muntu mu mategeko yasinze niyo banyweye ibyujuje ubuziranenge ariko nyine wasinze kugeza kuri icyo gipimo ibyaha waba wakoze byose iki oya hari gihe na excuse wa ufite ngo ko gusindira mu hamena cyo ni icyaha ni icyaha ariko nanone bikomoka kuki ikindi murebe abacuruzi bafite izi nganda zikoresha izi nganda zibahereza ibi binyobwa ni ukuvuga ngo uru rwo turuvuyeho tugiye ahubwo kurundi ruganda rukora byemewe n'amategeko cyangwa inzoga za nyazo bano biyitiriye kandi banatanga imisoro murebe igihombo bahuye nabana ariko nabonye bayitangaga ariko abanga babayitanga ariko arushinzwe kujya kuri Rwanda Revenue rwose gukiriyaringa ibintu bijyanye n'imisoro ariko nyine ndikukubwira murareza gusanga hari abandi bantu babirenganiyemo kandi bafite izi nganda bobo bararenganurwa gute kuba ku gihombo batewe ugasanga ari nk'uruganda rwajyanaga ibintu ahantu bagasanga abangaba babaranguje byinshi bakabwira ati bimwe mwaduhaye ubushize ariko turacyabifite kandi atari byo ahubwo noneho ndibaza abantu baranguye izi nzoga z'aba bantu ribo cyangwa se ababishinzwe baraza kubwirwa n'icyaha izi nzoga zigiye zihereza abangaba umuntu wese ufite uruganda abafite network y'ahantu aranguza ibinyobwa bye cyangwa biseriva ubu babona nyine bafite abantu bakora ama delivery bagenda bashyira abantu ushobora gusanga batari bubimenya aho zose ziri ariko hari amahirwe menshi yuko hari aho bamenya aho ngaho rero bari bumenye ubwo babiranguye barababaye koratero barahomba none se byagenda gute barahomba icyo bakora ni ukurega aba bantu nabo bakaregera indishyi z'akababaro ariko ngo aba bantu ngo bagerageje guhereza uriya mugenza cyangwa nawe arabananira kabisa uya dushimire n'uyu mugenza cyaha n'imfura wanze kurya ruswa yaba n'abandi bose babikoraga gutyo reke babandi barya ruswa y'ibihumbi 40 ngo baraye mukubise ngo ntabwo wibuka bamuherereje miliyoni enye ariko ntidufite undi iri yabwo mu birombe ariko byahereye he badi shasinze wigeze guha umugenza cyaha ibihumbi mudesa arangije ngo amuha ka message ati wambonye dushi uyu mugenza ariko nk'uyu mugenza cyaha abantu bazajya bakora neza bajye bashimirwa uyu mugenza cyaha wanzi ziruswa karare naremereye irimo n'amafaranga wenda kuri minima ki ariko ntaga oya kuri njyewe ni menshi ayo ni umurengera shabye miliyoni harya ni miliyoni enye ni enye n'ibihumbi magana angahe mureke mbabwize ukuri uyu mugenza cyaha hafi miliyoni eshanu ni ukuri uyu mugenza cyaha imana imuha umugisha ibihumbi bitatu yanze kurya ruswa ashaka kurenganura benshi atuma irondo ry'ivangura n'ibisambo ni ukuri nibatanamushimira twe turamushimiye abanyarwanda muri rusange turamushimiye iyaba rero akijije abantu benshi ari ukuntu umuririmbyi yigeze kuririmba ngo iyaba babimenyaga ngo iyaba bari babizi ngo iyaba babimenyaga iyaba bagenzacyaha bose n'abandi bose uretse n'abagenzacyaha n'izindi nzego zifite aho zihurira na ruswa bakoraga nk'uyu mugenzacyaha ahangaha niho harimo ruswa nyinshi muri izi nzego ni naho zirimo nyinshi na polisi niho hantu hambere muri ya indekisi niho abantu bari imbere cyane iyaba bose babikoraga gutyo
reka nkubwire nta ruswa yagaragara mu Rwanda zakabisa uyu mugenza cyaje harya ngo yitwa ngwe mina turebere turebere nyabo mugenza cyaha ntari butaramubona yavuze izina rye se bajye bavuga nk'abimana ijye baho umugisha ntago babakoze ibikorwa bi ntago ya mana imuha umugisha yarakoze mana imuha umugisha yo agaragaje aba bantu benzi yimanye ribu oya ntiyimanye ribu gusa yarakimanye yaba igihugu yarakimanye cyane nokuri abandi barebereho abandi barebereho hari umuntu ugeze kuvuga ngo bera abandi urugero ibi bintu mugenza cyo bera abandi urugero hari abantu muri kutwumva buturi mwirirwa munazaka munazaka ari ni hari wigeze kwaka ngo 140 kamana nyagasa yese hari uwo muri minetike wariye 500 aho rero cyari state minister sibana bimufungiye eh wa wundi ariye 500 umwe baje gusanga ngo diplome yiwe atariyo asanze ngo PhD yiwe ahantu yayikuye hakemangwa.